imbere yawe n'ibyishimo bisa abaguse ntacyo bazaburaye nyabunama naduhindukire utwuzuzuruka urukundo imbere yawe n'ibyishimo bisa abaguse ntacyo bazaburaye nyabunama naduhindukire utwuzuzuruka urukundo Mana yacidu kunda era Tohereza mamaraika Tohereza mukawawe Yesu Kristo bino Mana yacidu kunda era Yesu Kristo bino Mana Mana yacidukunda era Ayiwe Tohereza mamaraika Tohereza umwuka wawe Yesu Kristo bino Ejo twari mu kabiri Bishop yatubwiye ijambo rikomeye yaratubwiye ngo abantu tibakazaho abashomeri mu nzu y'Imana ugasanga umuntu mu nzu y'Imana ni umushomeri ntazi aririmba si pasiteri si umudiyakoni si porotokoli araho ni umushomeri wo mu nzu aho kugira ngo umushomeri wo mu nzu y'Imana wo ushoma hanze nje niko nabitekereje nijoro nari maze gusoma icyanditse kivuga ngo ndi gutekereza ku magambo batwigishije kunda umuntu uzugira shuguri mu nzu uzubura amahoro mu nzu y'Imana agashashana ku mbano y'iwe agakora nyine n'umwete wiwe maze gusoma ijambo rivuga ngo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo ibindi byose ni inyongera twamaganye umwuka w'ubushomeri mu nzu y'Imana mufate imirimo bamwe binjira ikorari abandi binjira abanyamasengesho abandi binjira hano dutangatange nitumara batwigishe niba mara kutwigisha badusohore hanze ko bavuze ngo dusohoke usoka ujanike tamera nka babagabo bagiye abademoni bakabambura amahuzo usoka ujanike muze twegere twige nitumara dusoke tubwiriza abantu ubutumwa bwiza subira ucurange ikidari bashi imbere y'Imana basenga no mubabaro Ngingimana baturi byabo Mana Isiraheli niwibuke isezerano we Bashi imbere y'Imana Ngingimana baturi byabo Mana Isiraheli fate mu izina rya Yesu niyo turi mu gitaramo turahimba indirimbo z'igitaramo keya nitumara dusirimbe gahunda zikomeza iyi korari mwayawe iyi korari ni sawa hari igihe cyo kuririmba turi twese
nige cyo kuri baturabaho aiwe bashimere imana basenga n'ububabaro ibigi imana baturi byabyabo mana isirahe iwibuke isezerano bashimere imana basenga n'ububabaro ibigi imana baturi byabyabo mana isirahe iwibuke Ukuboko kw'Imana tubana na Nehemiya barazamuka yubaka n'amarembo Hallelujah. Ukuboko kw'Imana kwabanye na Nehemiya arazamuka we yubaka ikigeza ayi Imana bana mare Yerusalemu irubakwa ukuboko we ukuboko kw'Imana kwabanye na Nehemiya arazamuka yubaka ikigeza yubaka na mare ayi Yerusalemu Bashimere imana basenga n'ububabaro bigiga imana baturi byabyabo mana isirahe iwibuke isezerano bashimere imana basenga n'ububabaro bigiga imana baturi byabyabo mana isirahe Basenga n'ububabaro bigiga imana baturi byabyabo mana isirahe iwibuke isezerano basenga imana basenga n'ububabaro bigiga imana baturi byabyabo mana isirahe iwibuke isezerano Imana basenga n'ububabaro bigiga imana baturi byabyabo mana isirahe iwibuke isezerano kuzamura amaboko yemwe haleluya haleluya turi imbere yawe papa haleluya izina ryawe rihimbazwe imana Inanga zacho zari zima nitekungiti
kumigenzi bamuroni twicharaga kumigenzi bamuroni tukarira twibutsi sioni inanga zacu zari nzima nite kugiti kumigenzi bamuroni abatunyaze badushakaga w'indirimbo ko turirimba indirimbo z'isiyoni nimuvi baburoni turirimbe tunezeze uwiteka we nimuvi baburoni turirimbe yemwe turirimbe tunezeze uwiteka we nimuvi nimuvi baburoni ako nawe uza kugira nawe ukambira akaririmba akaririmba uza kwibuka akabanziza ku karabo ngo twanezeze uwiteka dute tukiri mu byaha tubonezeze imana uri imbata y'icyaha nimuvi baburoni iriya muze tunezeze uwiteka Hallelujah, hallelujah. Tubaka umurimo w'Imana. Tubaka umurimo w'Imana. Hari igitero cy'abaririmbyi bamwe Burundi b'igiswahili baririmbye nkunda cyane. Baravuga ngo abantu bazabasha kumva ururimi rw'igiswahili barabyumva cyane. Mungu wangu we baba yangu siku hizi za mwisho dunia imeharibika sana na vyote vilivyomo vimebadilika na kuinulia mikono yangu nikiliombea taifa lako na kusihi usikae mbali nasi kwani wewe ni kimbilio letu. Usikae mbali nasi uwarehemu watu wako baba we dunia inatusumbua sana kimbilio letu ni wewe Mungu wa vizazi vyote kimbilio letu ni wewe tu Mungu wa vizazi vyote. Hallelujah! Yeme tuzamuri biganza. Hallelujah! Hallelujah! Shuranga sebe ni papa choka sebe. Izina rya wari himbazwe mana we. Zamuka papa. Katuridi mingi tusiribe, pastor. Tuzasangira nawe imibabaro iragiye hazaba tubibaza imana we tuzahoberana na Yesu tuzasangira nawe imibabaro iragiye hazaba tubibaza imana we tuzahoberana na Yesu tuzasangira nawe imibabaro iragiye hazaba tubibaza imana we tuzahoberana na Yesu tuzasangira nawe imibabaro iragiye hazaba tubibaza imana we Azaba, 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 Azaba,
ikaturemera igitaramo wanasiwe ntugere umugisha wo kuza gutarama ukabona uranezerewe ni ukuri uzi ushimira imana kuko ni iby'agaciro kanini cyane si buri wese wabihabwa ariko nyine ababihawe ni abataramye bano bapasiteri batubwirije neza bakoze ku mutima wanjye numva mbuze icyo gukora pasiteri imana ibaheze umugisha mwinshi imana ibahe umugisha ku butumwa mwatanze hano hantu njyewe bwakoze ku mutima wanjye cyane ariko hamwe n'Imana ijambo ry'Imana riravuga ngo dushobozwa byose n'Imana izabidushoboza papa Frank ndamukunda cyane uyu mwana ndamukunda arahantazanshire njye namumenye kera cyane ntiwigeze kubigwamagana nigeze gusohokerayo ndamubona ndagukunda papa ariko hari akantu wana siwe yumvishije niba tumvishije azambaza ni ukuri hari ukuntu azaguma kuducura hano hantu nimvuga kuducura ahangaha haba hari ibyo kurya byinshi ku buryo buri wese ashatse ndabizi neza kuko ntawataha gutyo impamvu mvuze kuducura ni kwa kundi azaguma buri kanya agafata ariko bene aba bantu imana irabakunda na Yesu yaravuze ngo nubwire isoni zo kumpamba ngo imbere y'abantu nanjye nzagira isoni zo kuguhamya imbere y'abamarayika benshi ibyo rero nibyo Frank azavuga niyo mpamvu nari mvuze ngo azaducura Imana ibahe umugisha kuko yatunejeje Alleluia. Amen.
nagira ngo dutange umurongo ho gatoya kugira ngo abantu bakomeze baririmbe noneho ibyifuzo babisengeye ariko twanasengera n'ibindi nta kibazo tugiye gukomeza kuririmba ariko hari abashitsi Fabrice karibu cyane urumuririmbyi tambuka na Musekera kuva Bujumbura tambuka na Jonas na Aimable na Eric mutambuke kugira ngo tuze gufatikanya mu mwanya w'igisirimba murakoze cyane kananje zitanga tuzamura amaboko nawe urazitanga haleluya ni tuzamura amaboko haleluya haleluya Tuyazamure nawe yazamure niba bikubira afite ari mazima. Haleluya zamure. Yes. Jambre de frère. Et l'héritage mère. Ta sœur de quoi? Jambre de frère. Bana sifiwe. Turafashwe. Tuzamure sico bahiro tube ngo dutangaza haleluya. Sha! Ami ah indirimba baririmbye ngo baje imbere y'Imana ngo basengane umwaba ngo binginge Imana ngo batura n'ibyaha byabo bana sifiwe hari amasengesho azayumvikana ariko abantu batuye ibyaha bagasenga amasengesho akumvikana ariko amasengesho wa usenga utatuye ibyaha tahozage tuzamure sicubaye haleluya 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 wa pambre de varie je ne t'ai sur de ko pari bre de fe irindirimwe we bana sifiwe ndiyo ira dusirimbe duhudumi tuzamure sicubaye haleluya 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 tonge irindirimwe we ndi bana sifiwe tubane bana sifiwe juro tabera Vashi mbere y'Imana ayi masenga n'ububabaro Binginga Imana baturi byahabyabo Mana Isiraheli ni wiwe isezerano we Vashi mbere y'Imana basenga n'ububabaro Binginga Imana baturi byahabyabo Mana Isiraheli Jewe ahan muzobaza ahantu hose nabaye ndimbone koma gute uzarangare wenyine ariko jewe gutambambye kurangara ujyo materane Habe niyo wonyusa mwijisho. Ubona amenye naramumenye. Ashimi. Amen. Mana Israheli we. Tugiye gutangaza haleluya. Baste. Twemerera uhagare kuri uwo muryango. Uriya wo wo kunuze. Kandi jane na microphone ya. Ugende uhagarare hari. Evangeliste duhagararire nawe muri uriya. Duhagarare muri uriya. Undi muntu gusohaswe n'umwuka w'Imana. Ahagarara pasta ihagarara nka bishop nahagarara hari bishop wacu natambuke
Bishop Ngwino turi mu mavuta yiwe turi abana biwe araturera nta kibazo yes kwazi na mikore yawe Imana ishimwe urahagarara hanawe haleluya haleluya tuzamure ibiganza rero haleluya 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 izo zari zo gushima ku Imana duhaye ubuyobozi bw'isi Amen. Tugiye gutanga rero zo guhambura. Shimwe zina rya Yesu. Hallelujah! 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 Uyi makati. Turangiza umukumbi. Mureke igisirimba ntabwo uyu mwanya ari wo gusirimba mureke ngiye mbabwire tugiye gusenga Revere yatubwiye ngo icyo umwuka akubwire aba icyo ukora hanyuma kuragira ngo impamvu abantu batarimo gukora no kubera iki iyo utumviye umwuka w'Imana haba hari undi mwuka wumvira umva icyifuzo umwuka yambaye ku mutima umva icyifuzo nakuye muri aya mirika ushobora kuba umunyu w'isi ushobora kugira ibyo uhindura utarahinduka ntibishoboka ushobora kumvira umwuka utarareka imyuka ibintu bibiri ntibishoboka ko wakumvira umwuka utarareka imyuka ujya wumvira kandi abantu benshi barimo barumvira imyuka barimo barumvira imyuka lezari boni fori deboni zalari fori deboni mwumva ikifuzo abashumba bacu mudufashe tujya dusirimba ejo nyakurika inyigisho zanyu cyane kuri YouTube aho mwari mu kabiri waravuze ngo abantu bajya basoma ijambo babika ijambo bagabanya ibisirimba igisirimba kikuzagutsindishiriza ni timu nk'izindi zose ariko ijambo wabitse mu mutima rizakuneshereza turi mu rugamba rutoroshe bene data mube maso mube maso mube maso isinji ya mwitorero mube maso basumba mube maso mube maso kubera iki murangaye hanyuma isi ikakomeza ikavuga itorero leseri boni fori deboni zarari deboni tari deboni zari mwana we dusenge imana yirukana imyuka iri mu kuza kubuza amateraniro n'abera b'imana hasigara umwuka w'imana mujya mubwira ngo imana igikoresha abantu na satani agakoresha abantu mukajya mwibesha rero ku bantu mujya mubwira mu materani mureke kurangara yewe umutima wacu wababaye ndababaye cyane iyo tugera mu materaniro tukarangara kandi satani atajya arangara iyo yagezemo ibirindiro byose aba yabifashe hanyuma twebwe tugakomeza turangara tukabifata nk'ibisanzwe mureke dupfukame dusenge twirukane imyuka yose dusiga umwuka w'imana hano kandi abashumba bacu mubidufashemo ndabo wa mbere gupfukama leseri bonite ozemoni letari bonite lekayi meila lande koma ila sine tripala ostika ila dimela para
kayose yiyoberanya turirukana turasohora turakuraho turarandura turi aho abantu bahindurirwa turaho imitima icurirwa turaho kamere zipfira turaho umwuka w'Imana akorera muri byo aravuga ngo mvugutira kandi ucure ngo inkamba zimvemo buri muntu wese uri hano mwami agomba guhura nawe ukamuvugutira ukamucura ukamukuramo inkamba ukamukuramo imyuka ukamukuramo abadayimoni na satani arikebo balalasike ololalasilegro mangadishelegro silegres baririmingodrashilegro mangadigres dukomorere ongera udukomorere tugarukire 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 nobaliri kelemengodrashilegresi amaso yo kubona mu nzu yawe amatwi yo kumva mu nzu yawe elalire megroma riselegroshi nyuka y'ikuzimu turayimenesha mu izina ryose rikomeye turazamura ibendera ryo kunesha umwuka w'imana umwuka w'igicaniro umwuka w'amateraniro umwuka wo kwanga icyaha n'igisa n'icyaha umwuka utuma abantu bakwegera bakagira ubusabane nawe ndagushima mwami yuko uri hano hantu ni ukuri hano wahindurira abantu umwami abazaza ari abanyantege nke bajye bahura n'imbaraga zawe zihindura abaza bari mu myuka y'abadayimoni jye ubakoze isoni uhinduze imyuka yabo umwuka wawe komarara silegre shelegro silegres dusubize ibihe byiza ibihe byo kureba mu mwuka n'ibihe byo kumva mu mwuka n'ibihe byo kureba kure cyane mana ndagushima wongera uduha amateraniro meza ahantu abantu bahembukira databuja ndasaba ngo wigaragaze mwami muri ibihe byacu ni ukuri mwami duhe kuba amaso ijambo ryera avuga ngo ijoro rirakuze cyane burenda guca ngo reka twambare imyenda y'umucyo twiyambure imyenda y'umwijima iki ni igihe mwamuduhaye kugira ngo tube maso kuko itorero riri mu gihe cyaryo itorero riri mu mbaraga zaryo itorero riri mu mwanya urishakamo ndagushima mana yaje ni ukuri twagize ibihe byiza wongere mwamutugenderere ndasengera batarakomera mu gakiza kugira ngo umwami ubaye gukora mu gakiza ni ukuri amateraniro yacu abe meza abaye kuramya no guhimbaza abaye guhindura no guhinduka turagushima mwami wanjye turagushima Byiringiro tugukomeye amashyi menshi Bwana asifiwe sana haleluya tugiye gusirimba yego kantere haleluya nitumara tubone gusenga bari nama wendi na upe pofuma utu ongoze Bwana tuvuke ngao aipa na upe pofuma utu ongoze
Accompagnement
urayicuranga nyuma tubanza twije mu kunga utembagare ririya naje utembagare ririya umuntu wese mu mpana imana yaguhaye yo gufasha abera mu materaniro ube hange ube maso bibiri givango bamwe baseseye muri mwe rwihishwa rwihishwa bamwe baduseseyemo rwihishwa yo mpamvu Alex yavuze ngo ndambamvu yo kurangara mu materaniro usurangara gute mu materaniro Yeah.
Aho. Uyu munsi urahinduka ikibaya. Haleluya. Kureba ngo umusozi uragurutse mwirango. Oya, nguzureba mu nyanja ko bashitse. Tukazure rihaguruka ryawe. Numara kugira umusozi ngo wa musozi va hutabwe mu nyanja. Wewe nguzo utukura umusozi, amaso ku musozi. Uyatumbire mu nyanja. Urebe ko wa musozi wagize gute washitseyo. Haleluya! Wa musozi we. Vaho, nukira kwizera kungana na kabuto. Kasinapi. Numara kumvira ngo shinguka tukazura kuhaguruka ibyo si bya reba ko bashitse gusa ndiyo wowe ufocusing ha handi wagiye niyo mpamvu Yesu yabuye Petero ati ngwino Petero ntiyaba kirebye Yesu atangira kureba amazi bakunda kubura ngo ngwino ubu mundebe nawe ukaje kureba amazi banza umanuke yo wowe reka kureba imisozi ko yashingutse reba ko bashitse Nebiri ya muri imana mukwizera kwawe ko umusozi wageze gute washitse Haleluya Haleluya Bwana Yesu asifiwe Haleluya Bakufata karafiye gusa Mwe kwa gisirimba Tuzobona umugisha pe twebwe gabe n'ibyo basubizona
kuko tubayeho mu buryo tubayeho kose sinzi niba ari kwiza cyangwa nibwo ariko nzi ko ari kwiza parapol ndakubwiye ngo nica gitara Do one,
wa musozi witiki uza witiki imbere mugaragwa nshazuruba unajita nani wewe wa musozi wa mulima we uza witiki imbere y'umugaragwa imbere y'umugaragwa nshazuruba uyu munsi urahinduka kibaye ugende uyu munsi urahinduka kibaye haleluya haleluya uyu munsi Divyo yalivyo Mpaka noli ponionyesha Shetana juwa juwa kujigeuza Kama mamalika ule wa nuru Nejigeuza mwenye warangi njiki Vanessa sifimu Tuluzi mana Imana ihora muri Stand by Hali stand by basirikare bagira Bagira class 1 na class 0 Nukua kwa sasiro, nukura la wamba ebirato, tamu tuzuja. Nuk. Stand by class zero. Tuzuza class one hazaki ya mabaki. Eyari class zero, tuwe nani brigade siyo uja. Nabandi wa sasiro, nukura la mwaka sasiro. Stop! Uyumu waka nukua stand by. Amen. This! Harichima nishaka kukua. Hallelujah! Hallelujah! Pore gana, shew! Umusirikare wa Kristo akabwira Timoteo mwana wa w'imfura akabongo mwana wanje Timoteo gusese impano ikuri iyo wahesheje na kuri bitoro ngo bakoramika ibiganza wa musirikare wa Kristo gusese impano ikuri haleluya uyu mwaka n'umwaka w'ibitangaza kandi bitangaza byacu sukuta muri Amerika sukugura imodoka sukugira umugore mwiza w'indende w'umusatsi mugana wa ndamayiza w'insobe munini aha umwaka w'ibitangaza umwaka wo kuva muri revo usha muri revo iri revo yo muze guko hejo mu mwuka gusingira bijya pare yavuga ngo dusingira ibyo Kristo yagize gute yadufatfuti n'urwego rwo kuzamuka muri imana imani ya siyo moja siyo siyo imani imani ya siyo moja iyo siyo imani imani ya siku moja iyo siyo imani biragatsindwa kubona umuyumbe wasambaye biragatsindwa Sirimbiri mana kuri YouTube. Wona wona na mbere nta yari hari. Ariko ubunyine urabitse. Uko mahali. Bira mugenzi wangu uko mahali. Uko mahali. Walidumu. Maombi. Na vitu vyote kwa ushirika. Walidumu. Kwa maombi. Na vitu vyote kwa ushirika. Kwa mwenendo, kwa mwenendo, wao safi Waliwafuta wengine wasio mjua Kristo Wakaongezeka na injili ya Bwana ikaendelea Tuwe umoja wa Kristo tulijenge yaya Haleluya! Haleluya! Amen! Amen! Ahimidiwe Jehovah! Ahimidiwe! Nani aweza ye kupiga akuna ubwire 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 umusozi uri imbere yawe ubwire amazi uvuga izina ryawe urakijyaza urubabe ubwire ngo wa musozi we uza witika imbere ya karege asaza zava ngo imbere ya jeje uza witika imbere ya jeje uyu munsi urahinduka ikibaye Bibili zira ngo nesesu witeka Na ngo yiteguye kuguha ibyo umutima wawe Reka gadushema gasirimba gatoya Iyi ndago ari offer night Aha nga Timu humirize ya memuriro wase Musirimbe mukanuye Ya yawe yawe sala Yawe sala lorenga nayo Yawe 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 sala Yahweh, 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 Yahweh,
w'umuhanda nzovu. Haleluya. Ariko wewe
mureba abantu niba hari ikintu cyiza kibaho nukuba mu buzima wambaye urukweto iwacu akazusanga umuntu afite agatsinsino gasukuntu ugasanga aha hari umwate umeze nka tuno twuma murabona tuno twuma ukuntu tumeze ukazusanga ku gatsinsino hara harahindutse ukuntu kubera impamvu ziye kubera impamvu ziki umutima wawe ni umuhamya ariko noneho reba ukuntu usa neza none ko turavuga ngo ebeneza mana waratuzahuye ukaguma ukishiganya nyine ko umuntu udashoboye kandi ushoboye amen tugiye gusimbuka umuntu wese uzi ko yatinze kwambara urukweto noneho usimbuke ushime imana kuko ari uruguhaye amen musa twagiye utahura ibitangaza by'Imana tumara dusimbuke ihuteho Wanasifiwe sana. Haleluya. Tuzamure ibiganza. Haleluya. Amen. Ebeneza Imana aratuzahuye. Haleluya. Haleluya. Ari mu ndirimba nyibutsa kandi karembo kaza kavuga ngo twahinduwe kuba abandi n'abatangi mugambi bwayo turakome eni dutsinwa turi niriko ngoma turakome eni dutsinwa turi niriko amen amewe amewe Reka gucika intege reka no kwiheba no kurambirwa n'imizi yo kubabazwa mu gihe bavuga ko bitagishobotse ubwo nibwo Imana ivuga Reka gucika intege reka no kwiheba kurambirwa n'imizi yo kubabazwa mu gihe bavuga ko bitagishobotse ubwo nibwo Imana ivuga we reka we
Mutima wanje himbaza imbaraga z'Imana Uwiteka mana yacu urakomeye Mutima wanje himbaza imbaraga z'Imana Uwiteka mana yacu urakomeye Mutima wanje himbaza imbaraga z'Imana Uwiteka mana yacu urakomeye Mutima Hari bara, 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 hari
Thank you.
Shakwicha.